katubifurize ibihe byiza mwebwe shuti bakunzi ba TV10 by'umwihariko bakunzi b'ikiganiro impamo twaje n'ubundi nk'uko bisanzwe kuri uyu munsi kugira ngo tugire byinshi tuganira tuba dufite ingingo zitandukanye twabateguriye tukazisesengura uyu munsi ntabwo turi buze kujya kure y'ibyo tumazemo iminsi ntabwo turi buze kujya kure y'amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abadepite kuri ubu ngubu nk'uko mubizi ku mugoroba nibwo hatangajwe ibyibanze byavuye mu matora y'umukuru w'igihugu aho chairman wa FPR Inkotanyi akaba ari n'umukandida wari umukandida perezida n'ubundi usanzwe uyobora igihugu ari we wegukanye insinzi ku majwi 99.15% yakurikiwe na Dr. Frank Habineza wagize 0.53%. Naho Philippe Mpayimana nk'umukandida wigenga yagize 0.32%. Ni mu majwi yarabamaze kubarurwa angana na 78.9%. Ibindi bizava mu matora haba ari amanota y'agateganyo ndetse n'amanota ya burundu tuzagenda tubibamenyesha ni mu gihe kandi hari hategerejwe ko komisiyo y'igihugu y'amatora ishyira ahagaragara ibyibanze byavuye mu matora y'abadepite ariko itangazo ryashyizwe hanze n'iyi komisiyo mu minota mike nuko amajwi akirimo kubarurwa turaza gukomeza kubagezaho uko bimeze uyu munsi turaza kurebera hamwe uko byari byifashe ejo ku munsi w'amatora ndetse n'indi minsi yabanjirije umunsi w'amatora niyo mpamvu muri studio turi buze kubana n'igihe dite nibako ariko ndi kumwe na Karegeya Omar Jean Baptiste umusesenguzi tubana umunsi ku wundi nyemerera abari wowe mpikaze wa mbere bwana Karegeya urakoze dite nibako nk'uko ubisobanuye ngira ngo hari hatangajwe amajwi y'agateganyo yibanze ku batoye barenga 7 million ho gato mu gihe abateganijwe bagomba kuba 9 million nangana na 78.5% ku ijana bivuze ngo hari ayandi majwi ari kabakaba 2 million akiri inyuma komisiyo izagenda itugezaho biteganyijwe ko ku itariki 20 bazatanga amajwi by'agateganyo hanyuma finale itangwe kuri 27 z'ukwezi kwa karindwi urakoze cyane rero kumpa ikaze nanjye unyemereye nabukorera mu ngata hanyuma noneho nkageza ku bakunzi b'impamo itsinda rigari by'abanyamakuru n'abafite aho bahurira n'itangazamakuru turi kumwe muri studio za impamo kamere duendaje Rwanyange René Anter ngwa ikaze cyane muri iki kiganiro murakoze cyane kandi René Anter Rwanyange ni umuyobozi wa Panorama akaba n'umuntu usanzwe adutera ingabo mu bitugu muri iki kiganiro impamo yego urakoze cyane tumuhaye ikaze muri studio zacu ubwo rero iyo ngezaho ngaho nkurikizaho Jenda Ingabire Marie Grace urakoze cyane Ingabire Marie Grace nawe ni umunyamakuru umaze igihe yayoboye ikinyamateka ubu ngubu akaba n'umunyamuryango wa Pax Press ukunda kudufasha mu biganiro byinshi uyu munsi rero ngira ngo aturutse no mu itsinda ryakurikiranye amatora bya hafi kimwe na Rwanyange nawe rero ngo ayigaze muri grace ongera unyemerere ariko burya kandi n'umunyamuryango nange wa Pax Press Edite ni wakwe numva na kongera ukankurira mu ngata uga presenta umutumirwa usigaye ubundi turi kumwe yego turi kumwe kandi na Tito Harerimana akaba ari umuntu umwe mu bantu bazwi bakoresha imbuga nkoranyambaga mu by'ukuri muri urugendo haba ari ukwamamaza ndetse no gukurikiranira hafi amatora twagiye tumubona cyane Tito tuguhaye ikaze muri studio zacu yego rero ni iri tsinda rigari turi buze kubana twifuje kureba neza n'iki cyagiye uko byagenze ku munsi w'ejo nk'uko bwana Karegeya nabivuze nuko ari Grace ndetse na Anter ku munsi w'ejo bari mu itsinda ry'abanyamakuru bagera kuri 30 n'abanyamakuru bataye inkuru z'amatora uko byagenze mu bice bitandukanye ubwo ni mu turere 30 tw'u Rwanda turaza kurebera hamwe ni gute byari byifashe mu twemere kandi tunababwire yuko turi buze no kwakira baba mu mahanga muri iki kiganiro cyacu tuze kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Leta ya Arizona dufite ukuriye komunote yaho araza
akaza nawe kutubwira uko byari byifashe ni byinshi turi buze kugarukaho ariko tubibutsa ko Samuel n'igice turi bubagezeho amakuru arambuye muri rurimi rw'ikinyarwanda ni mu gihe muri nyuma y'amakuru saa 2:15 tuza kujya muri Zoom Sports turaza kubana munyemerere tutizimbye mu magambo bwana Anter ku munsi wejo wakurikiranye amatora igikorwa cy'amatora wanakurikiranye ibikorwa byo kwiyamamaza duhe ishusho uko wabibonye ku munsi wejo Yo mu masaa 10:15 bikiyanegeza ku site ya mbere ngiye ngo ndebe uko gifashe cyane cyane ko nandi mu karere ka Kicukiro nubwo naje kwikanza gatoya mu karere gasaba ko nagomba gukurikirana naho mu kandida president Frank Habineza yari bitorere yego mu gitondo rongeze kuri site icyo nabonye ko abanye mu gikuzinduka byabihishe byaje no kugira ingaruka ni mugoroba nyuma ya saa sita kuzinduka byarahishe ko nageze kuri site mu giporoso agira mu saa 12 n'igice hari abantu bake cyane bashoboka nibaza ese ubu bari butera ugerageje n'ahandi amakuru arimo gutanga ko abantu bazindutse mu masaa 9 hari bageze kuri site saa 10:10 n'igice nk'uko ngeze mu busanza aho ikintu bambwiye ubusanza nagiye kureba site itoreraho abimuwe kangondo ya mbere n'iya kabiri babonye Rutarama nagomba kugira kugira ngo ndebe uko byifashe bo bambwiye ko saa 10:00 bari bahageze navuze mwe ntabwo muri abonye mu gice ariko ku mu giporosa abo twaganiriye nabambwiye ko gusa moya nk'uko bisanzwe zageze batangiye gutora ariko babanje abaseseri babanza kurahira yego umurimo utoroshye cyane ukomeye hanyuma barangije berekana ko amasanduku arimo ubusa uwa mbere arinjira inzira yo gutora kuri iyo siteho nabonye n'umwe afite umuga warije kubatera afite umuga bw'ingingo byaramworoheye kuko we anahageze abandi n'abanyarwanda ubwo bamaze kubyumva bahise bumvirikira aratambuka ajya gutora ubwo ngize mu busanza rero icyo nabonye hari abantu benshi nagezeho hafi mu masaa 1:40 hari umurongo munini cyane kuko bo barambwiraga ati urebye navuye hafi saa 3:00 bambwira ko abamaze kuhagera namaze gutora urebye barimo kubakaba kimwe cya kabiri cy'abari hatari ko bari gutora hari butora abantu hafi 2000 bati kimwe cya kabiri kimaze kurenga bari mu masaa 3 urumva ko ibyo byose nta sinabonye ko sari mugoro ko nari mfite urugendo rindi rwa kare ka gifikira kose yego kugira ngo mpagere nshobora kugaruka ntago byari byoroshye ariko bo icyo nabonye nuko nge nagiye nibaza ko abantu bavuye Nyarutarama bitwa bati tuye mu mujyi hagati kujya gutura mu busanza numvaga ko byanze kuza hari kuza bibaza bati turasubira gutora Nyarutarama niyo site itari kubo itari buborohera ujyanye nuko naho mbere batoreraga ariko nasanze bo twaraganiye mu kigaro twagiranye bavuga ati abayobozi baraje baratwegera turaganira turihimura baranadufasha birakunda ubu turatora nta kibazo hanyuma ikindi nabonye ku masite aho nagiye urubyiruko rwinshi cyane urubyiruko rwinshi cyane ariko noneho icyo bavuga bati abo twaganiye bavuga ati njye namaze kumenya ko nzatora numva mfite amatsiko gutora perezida bigenda bite abadepite ntibabareba urubyiruko rw'abadepite bareba perezida ati njye nanishimiye ko ngiye gutora Kagame bizagenda bite kugira ngo ntore n'abatari bagatora rero ayo matsiko bari bakiyafite ati njye ninjye nshaka kujya kureba uko bigenda bite kugira ngo umuntu atore abo twabonanye bamaze gutora bavuga ati natoye numvise nishimye ariko ntanumvaga ari ibintu bihambaye cyane turagiye ba mu rupapuro ndatora umukandida wanjye ati nishimye cyane ariko ikintu nishimiye cyane gikomeye nk'umwe bafite umugabo wo kutabona ikintu gikomeye cyane neke yakoze kandi cyo kwishimira ni uko buri site yose ahiri mu gihugu yabanje kubimbwira ndavuga ndaza guhinza ngezeyo mbese nabaye Thomas wo muri 2000 wenda hinyuza ngezeyo ngezeyo ikintu cya mbere nabajije ese mufite impapuro zifasha afite ubumuga bwo kutabona zijya kubafasha gutora bati turazifite muri buri cyumba z'abagazimbo kuko komisiyo y'igihugu y'amatora ati ntitufite umubare wa nyawo w'abantu bafite ubumuga bwo kutabona bazatora abantu ntitubazi ntituzi n'aho bazatorera rero ngombwa ko buri site buri cyumba cy'itora kiba kirimo izo mpapuro yego urakoze noneho uwo ngo twabonanye yambwiye ati ikintu cyashimishije najya gutara ubwa mbere n'intoye n'umwana urangije amashuri yisumbuye ati ikintu cyashimishije ni uko ubwanjye nyaragize amahirwe yo kwiga burayi nashoboye kwisomera nashoboye kwisomera ndanitorera ibintu bishimishije cyane ariko nyuma ya saa sita rero ubwo ngeze mu murenge wa Niboyi Kicukiro muri kuri gurupe sikorera Kicukiro
nahageze mu masaha 7 n'iminota mikeye no mu masaha 6 n'iminota mikeye hari abantu benshi haparitse imodoka nyinshi ariko imirongo itangiye kuza ariko marezoma ukuriye site ntifuje ko tuvugana na gato ndakada yampaye sindi ubwo ndakazanya ndagenda njya kuri groupe sikorere mu yangi ni mu murenge wa Kigara Kagarama ngigarama noneho nasanze abantu gusa munane zazigiye kugira nasanze abantu benshi koko barimo kugira hafi nko mu 2000 kandi bwo hari hasigaye nibura isaha itashye kugira ngo amatora ajye gutora birahagaritswe tujye gutangira mu kanya gato tutangiye kubarura icyo nashoboye kubona ariko nkaba radio twatemeye gukorana barampamagaye mbabwira situation imeze ibyifuzo bari bafite bavuga ati neki tubabarire twe twageze kuri site tuhave dutoye ibya saa cyenda babyihuye tuhave dutoye neki cyo kuri cyo yarakibahirije abantu baratora kuri site ikintu nabonyeho urubyiruko rwari ruhari hari urubyiruko abantu benshi harimo n'abakuze bakeya ariko batwashoboye kuganira abenshi nabari gukorera amafaranga nabari bari kumugereka wo benshi bari bahari nabagomba kujya kumugereka ngo bari baze gufungura ariko none byagenze bite hari n'aba boss benshi ariko kuri iyo site byagenze bite ati mbamwe ati rega wa boss bari bari mu rugo noneho baje gutera nyuma ya saa sita ariko nangiye kora ko umwe yari mudamu yari yaje boss umugabo nabari hano yaje gutora nge bande ku inyuma noneho kumva ko bagiye gutora ariko ntibareka kugira ngo baziru iki kirimo gikomeye cyane icyo nabonye abantu bamwe cyane cyane abitwa ko hari ukuntu biyumva ntibazindukiye kujya gutora ntabwo bazindukiye kujya gutora biratandukanye no mu cyaro turaza no kumenya uko byari bimeze mbere yuko mu kanya gato turajya kwa Bwana Karegeya nawe ni umusesenguzi Tito impamvu twakuzanye hano ni uko uri urubyiruko twabonye urubyiruko yakikomojeho ndagira ngo kitancika urubyiruko rwaritabiriye cyane amatora rwaritabiriye ibikorwa byo kwamamaza cyane cyane by'umwihariko umukandida wa FPR Inkotanyi narakubonye naragukurikiraraga wagize amahirwe yo gufatana nawe ifoto mu gihe yari ku murindi w'intwari kuganira nawe tubwire wowe urabona ari iki cyatumye urubyiruko rwinshi ruhaguruka rukavuga ruti tujye kwitabira ibikorwa bya politiki kandi tuzi uko bitabareba murakoze uyu mwaka ntabwo wari usanzwe kubera ko iyi minsi ya none ahise igeze urubyiruko rwose rwibera ku mbuga nkoranyambaga kuvuga ngo ntabwo nk'ikiganiro turi gukora biragoye ko asanga abantu urubyiruko benshi kukireba yego abenshi biri ku mbuga nkoranyambaga nabo bakura amakuru yose ashoboka ni ukuvuga hari space kuri Twitter kuri X hari bari ama tweet ivango ni ukuvuga ngo niba njye mbaye cyangwa se abandi bantu bahari bajya bavuga ku by'amatora gahunda ihari asiga gahunda yo kwimura imeze gute akantu wenda aho bakunda barabishishikariye barimo barabikoraho cyane barimo barabivugaho cyane nabo bashobora kugira amatsiko bimeze bite bigenda bite wowe no kubona ko n'umwaka hari urubyiruko rushyashya ryo gutanga inshuro ya mbere rujya kuri miliyoni zirenga ebyiri urumva bari abantu benshi kuko urumva barakabakaba nka kimwe nka bibiri bya gatatu by'abatuye muri rusange kuvuga ngo bari abantu benshi urubyiruko rwo kwibera ku mbuga aba social media influencers bakunda bose babirimo abahanzi bose babirimo ibyamamare byose bibirimo nyine byatracting urubyiruko bakagira amatsiko kurushaho noneho urabona tumaze iminsi turi mu gihugu cyiza perezida wacu akunda urubyiruko amahirwe yose yose ayaha urubyiruko kuvuga ngo urubyiruko rwose ubona ko rufite potential nyine rukunze perezida ku rwego rwo hejuru bigatuma rero wumva ashaka kumutora kumushyigikira noneho ahantu hose ageze avuga urubyiruko yari amahirwe menshi kandi meze ko kubyiruka ko kweka mu kwiyuko tumukunze kumweka kwa matora yacu atari ya abantu bamwe so byaramahirwe kwitwebwe nk'urubyiruko ka ikindi impamvu byo kwitabira cyane ukora yuko byaravuzwe niba urumvisha nyine ndirimbo yari jingo yamamaza amatora umvisha kwa kosheje nyine rap z'urubyiruko ubutora ni flex kuya mu nyine rw'urubyiruko rubyumve yago izo mvugo abantu bakuru bazumva ni mvugo zigamye kwa attractinga urubyiruko kuvuga ngo rero byari ibintu bisa nka aya matora mu yarebye za rukuntu basaga nk'ashaka kwa attractinga ibyo kurusha abantu bakuru cyane ubwo bakuru barabisobanukiwe bazi ibyari byo bazi ibyo barimo bazi n'impamvu yo gutora ariko urubyiruko rushyashya imyaka 18 abana soje secondaire b'abana batazi ibyambwe kwa bivuze bya politiko tazi mu makuru na make bibera ku mbuga bibera mu muziki muri football ngo aho bana kugira ngo bafatishe birasaba ngo ufate wa muntu umuhanzi bakunda gukurikira mu muziki abigemo basanga wa muntu ukunda football abivugeho birasaba kuyaho nyine ba bantu basanga ahantu hose bari kandi noneho urubyiruko kandi babusanga nta handi ku mbuga niba warafashe rero abantu tuzi tuba kuri izo mbuga tukafasha nyine kugira ngo tubamenyekanishe mu makuru yoshye ngo wa muntu yabimenye so rero urubyiruko mwaka byari byiza ko urubyiruko
bahitabiye ku bwinshi nge nkanye sama ndi moto ngeza honorera ko natorera mu gatsata mu rugo se nahageze kare mu byukuri mbono byuka ino benshi kusho undi twetutsko abazinduka ari abasaza ko nge nshuri ya kabiri ariko abazinduka ari abasaza naye mbere najyagayo mu masaha sita sasa mvuga ngo bagabanutse nyine na masaha yoroheje ariko kuri nosho kumva nari nsa nkaho mfite amakuru menshi yisumbuye navuga ati nanye ngomba kuzinduka ngereho kare menye ngo ni ibiki mfate niyo selfie ni posting ngo natoye ndimo nayo postinze mbere kugira ngo natracting na babandi babone eh tito nawe yatoye nanjye najya gutora ibyayo ni biraryoshye cyake umusore wabanjije aba batoreye muri diaspora bari bana bapostinze tubona byashyushye kumva nyine na uri excited kuri posting ukumva nyine mbese si wari urote nyine bibaye kandi urye urugiho dukunda hano hahiye kundi nyine byacitse ibintu biryoshye bitwa tracktinga ibintu bitworoheye mu mutwe wacu dushaka ibintu dukomeza bidufunga so rero uyu mwaka gahunda y'amatora bakoresheje uburyo bwiza bwiza bukuru urubyiruko nabonye ko urubyiruko rero rubishyushyemo cyane kandi mu bintu byacu kandi magara urakoze cyane bwana Karege yadusi wowe ishusho wari muri Kigali ariko warakurikiye hose amatora uko byagenze wowe ku bwawe ishusho y'amatora imezite nk'umusesenguzi ugaruka no ku bintu tito avuzeho by'urubyiruko ati dukunda aho byacu urakoze cyane ngewe ibyangeje nari nabivuze n'ubu nari nkibivuga ariko ngira ngo wende uyu munsi nshobora no guhindura kugira ibyo nongeraho nkurikije ibyo Tito amaze kuvuga bo nanjye natoreye muri Kicukiro nari nabikubwiye nimugoroba natoreye hariya kuri groupe rwa Nyange hageze mpavuye ngewe namukuru arinda umuvugizi wungirije wa guverinoma ntavuye ari uko tumaze gutorera mu mudugudu umwe w'Imena n'ahandi nagiye kuri Saint Joseph na Saint Patrick abantu bo uko rwanyange bikubwiye niko byari meze we yari numukazi ngiye nari ngiye gutora ariko nkuko bisanzwe iteka nubundi nateguraga nibyo nza kuvuga mu mpamo ikintu shimye nuko ubwo ni make n'ugushimira nek kuko yahinduye uburyo bwa communication no kumenyekanisha amatora iyo ikomeza iyo irangaje bakoresheje umuhanzi abarubyiruko rukunda ukoresha hahiye gutora ni fresh meze icyo kintu nabura kibonye noneho ibyo nkuko Tito abivuze no kwimvurvinga social influencers baba ku urubyiruko rukunda ku mihanda rukunda aho byaho ahahiye hanyuma bakabakurura bakazana baba ba influencers yabo kuri za Twitter bamwe butuzina harya ngo uracyaryanye urabona ko tekinike zose zarakoreshejwe kugira ngo buri wese yibone muri kira gikorwa ni ibintu byo kwishimira cyane rero bakagombye gukomeza kuko dufite igihugu hariho komunote y'abasaza guhera kuri Rwanyange kugera kuri ngewe kuzamura twumva ko social media ari z'ababuze icyo bakora batagira icyo bamara ariko niba zarakoresheje zigatuma urubyiruko rwitabira amatora runazinduka nk'uko bivuze urubyiruko benshi batoraga saa cyenda harabagerageyo bagiye gukiga ariko urumva ko baruhamagariye cyane urumva ko Datita yageze kuri site saa moya akareba uko bigenda so bishatse kwa nyine ngo n'amatora yarateguranywe ubuhanga ubushishozi na n'ubudasa malgré ibintu bibiri byabaye wenda utabazakosora kuko bagomba kubyiyatandaho icya mbere ku abatabashije kwiyimura kuba batoreraho bageze itangazo ryaje saa tatu n'igice bamwe bamanize kubasubizayo hari naho komunikasiyo itageze kuri site neke yaravuze social media n'itangazo turavuga ariko ku basite ntibamenya ko neke yemeye ko buri wese atorera aho ari icyo ni kimwe na nimugoroba abantu bakiri kuza abakerewe neke itangaza ko bazamura bakarenga saa cyenda bakagera saa kumi n'ebyiri babivuze iriya zatumba zahehe bamaze batangiye kubara utwo tuntu nitwo bakabaye bazakosora ariko dimwe kuyamenyekanisha vraiment impeccable urakoze cyane urakoze cyane yego ndi kumwe kandi na Grace nawe yakurikiranye aya matora kuri site zitandukanye si n'ubwa mbere kuko uyu mwuga umazemo igihe duhe ishusho aya matora wabonye atandukanye he n'amatora ya 2017 ni ibiki ijisho ry'umunyamakuru ryaguhaye
urakoze cyane kuri icyo kibazo mpaye ariko ndabanza mpere ku ishusho y'urubyiruko nkuko Tito amaze kubivuga urubyiruko kuri site rwari rumeze nkaho ari nk'ikirori rwatashye koko wishimye yego ariko impungenge bambere babanje kugira ni ukutibona kuri liste kubera ko batabashije kwihindura bakaba bafite impungenge akavuga ati koko ukuntu twazindutse none tukaba tutagiye gutora nkuko Karegeya bivuze cya kintu neke yakoze ni cyiza guhita bavuga bati n'utarihinduje akaba ari kuri liste y'itora natore nibyo koko nkuko Rwanyange yabivuze ishusho ijya kumera kimwe n'ingenzi yatoreye mu karere ka Nyarugenge nibyo koko abantu ntabwo bari bazindutse ku buryo buhagije nahereye kuri ku ntwari hari Nyamirambo ndazamukanja kuri tapi hari hatorewe Kimisagara ariko urebye byari bimeze nk'imwe no kwantere ntabwo abantu bari benshi ariko njye ahantu nagiye hagahita mbona ko harimo agashya mu matora yabaye nk'ayo atandukanye n'uri 17 nagiye ku bitaro okay ku bitaro bya Nyarugenge mpageze nabonye ukuntu abarwayi bari kuza gutora babatereye udutebe abatarembye abenshi bari bari abantu bamwe b'inkomere mu tugare ukabona umuforomo araje amutwaye aje gutora akabanza bakamureka gatora bagahita bamusubizayo ubona ko nababaye hari abo twaganiye nkavuga se kureba ubabaye kureba bagutwaje akaguru n'igare ritabasha kugatwara niki cyaguteye imbaraga zo kuza kubyuka nubwo nakoze akisida ariko natekereza ukuntu ngomba gutora mujye mureba ukuntu igihugu cyacu kimeze neza ati nibwo tutatora uriya mubyeyi uriya musaza wacu dukunda urebye ukuntu adufata urebye ahantu tugeze ati noneho reba nk'ibi bitaro ndimo ati nkurikije ukuntu bamfashe neza ati bananyakire nta na mitiweli itarangiraho ati ntabwo nagombaga kuryama nta mutoye ukabona rero iyo serivisi begereje abo bantu hari abaganga nabo bakavuga ati twebwe noneho turi gutanga serivisi nziza kubera ko tutarimo kujya hubi ngo tujye ku masite aho twatoreye turimo gutorera umwe akabona umwanya tugasimburana akaza agatora urabona ko aya matora yari ateguye abantu benshi byarabashimishije ahubwo agashya kandi kari kari mu rubyiruko wenda kubera kudasobanukirwa mba byaciye kuri social media nibyo ariko harimo aba ni nk'akantu kasekeza ariko gashimishije mu buryo bumwe umwe yavugaga ati ati nari mfite ubwoba bw'uko nsanga impapuro za Perezida Kagame zashizemo ati kubera ko abantu benshi bari gutora FPR numvaga ziri bushiremo ugasanga umukandida wanjye ntawe urazi ko ari izagenewe buri mukandida urazi ko buri mukandida afite impapuro ze nazo rero ugasanga zashizemo ugasanga harimo bazimaze nkaza bose bari ku rupapuro rumwe uratora uwo wumva ushaka ariko urumva urubyiruko wari ufite amatsiko rwo kumenya ngo batora gute yego hari umuntu waraye atuganirije atubwira ko hari uwo baganiriye ngo bamuhaye urupapuro kwa kundi muzinze nawe yinjiramo arasohoka ntiyatoye urumva no ku badepite niko byagenze ngo yateye igikumwe we bamuhaye urupapuro bamubwira ko ari stamp noneho ati ntutere igikumwe ngo agira ngo birahita bigenda agira ngo natere igikumwe birahita bigenda bijye kuri rwa rupapuro rero urumva habayeho kumenyekanisha ariko utuntu nk'utwo gusa icyo twakwishimira nuko u Rwanda rugizwe n'umubare mwinshi w'urubyiruko kandi batito bakoze umurimo ukomeye reka nkubaze ikibazo kimwe wenda gitandukanye no ku munsi w'ejo mwicaranye na perezida mumubaza ku mateka abaganiriza wowe ni iki cyagushimishije muri ariya masaha wari urimo muri kiriya kiganiro murakoze ariko akari kimwe gishize twari turi ku murindi ngiye kubona mbona mesaje mbona call nahamagaye barantumira so tukira ku murindi kubona wakirwa na kabarebe ajya kukwakira gusobanura amateka yo ku murindi yo kubohora igihugu ukuntu byatangiye ukuntu bafasha ariya ku misozi yari ku gicumbi byari ibintu bidasanzwe njye numvaga ari ibitangaza nahere ku moto ambe mfata video nyine isobanuro byose yaduye byose ndabifite atunyiriza kunyiza ahantu hose ashobora kwadusobanura atwereka icyumba his excellence yabaga arimo atwereka aho bahatangira hari intare aho bakoraga inama aho bitaga ngo arusha atujyana mu ndaki mbese dusobanura ngo amateka yose ashoboka yahari ahantu noneho ashize akanya his excellence nawe yaraje nakoze numva ngo tubizana turi mu nzozi kumva usobanurirwa amateka yo kubora igihugu turubyiruko ko basora baba urubyiruko baba social media influencers ya content creators batandukanye kwa nanyarindi nandi muhamagiro ayamenye ko kandi aho hantu yego
nabonaga ari nk'umukondi guhabwa wisumbuye ko na exercise gusobanura ngo byemeze gukira gucyana abyo batwaraye muri ubu buryo twakoze ibindi bibi nibi ari nyirubwite ari wari uyoboye ubwo rugamba byanyesa gaciro bari guha urubyiruko n'uburyo ashaka kutureba kuturemamo abantu bari strong abantu basobanukiwe baza amateka y'igihugu cyacu kuko biragoye ko cyane cyane ko nta guciye mu byuvuga aho hantu yahabaga ku myaka nk'iyanyu mwari mwe mfite cyane nuko bavuga ngo namwe kuri iyi myaka mwakabaye mushobora kuva mu ndege mukajya mu ndake muharanira kubohora igihugu komeza so rero nabonaga kugira ngo batwereke ko batwitayeho bese byose bakwari ku bwacu kugira ngo turusheho gusigasira ibyo bavunikiye yego kandi ko turusheho gutera intambwe ko kwira ngo twumve ko aranakona y'abangwa basinda amahoro ari ko usanga urubyiruko minsi atamusaza gahunda tunywe rese okay byatanye numva ngo ni biki ariko ntanjye kubona akamaro kabyo ko tunywe rese urugo rwaza kwirara rwibwirira mu tubari imeze gute cyane nuko bya bimeze rwose ariko nyuma nabanywa inzoga barabikubwira ati nari natangiye ngo natangiye ntajya ndyama nijoro ariko ubu ngundo nsigaye asamure nkaryama nsigaye numva meze neza sinyuhana umutwe udakira kandi abo n'urubyiruko kuvuga ngo ibi byose kwa kubya igihugu cyacu perezida wacu Paul Kagame ahaye agaciro urubyiruko agiye ngo abantu bafatiye kandi bakomeye kandi baza amateka kuko ko twe igihugu cyacu kibakiye ku mateka so far tugeze uno munsi nyuma y'imyaka 3 igihugu cyacu kibohowe ibikorwa byose byakiye ku mateka tuba twinda kugakonya kugwa mu makosa cyangwa se mu byabaye mu myaka yatambutse kuvuga ngo tubako turi abantu buzuye bafite amakuru kandi badadiye mu buryo bwose bushoboka so rero ni nk'umugisha ni nk'amahirwe gutoranya urubyiruko bakaza iyi platform iganizwa n'umukuru w'igihugu kugira n'amateka y'igihugu ni kuvuga ngo njya mbura amagambo ivuga munyambwe abantu baturaho semeze ku nambeze nk'umuntu uri mu nzozi kubona his excellence akemera mukifotozanya amafoto mugafata amaselfie mukagira gute biriya bintu niyo wabipanga ntiwabibona nyamba ngo biba mu nzozi gusa kandi wabikura kera ko ni ibintu utateguwe niba ufite amafaranga uzabibone ni ibintu biza kuko hari icyo ajya ngo bakurememo nk'umunyarwanda w'ejo hazaza kandi w'uyu munsi so ni kuvuga ngo biriya bintu birimo biratwubaka kandi bigaragaza ko igihugu cyacu gihaye agaciro urubyiruko kugira ngo tukomeze tube turi abantu ba nyabo tukomeze gusigasira ibyo u Rwanda rugezeho kandi tube n'abari imbere mu kubaka iterambere ry'igihugu cyacu mu buryo bwose yego urakoze cyane bwana Ante turacyagaruka ku munsi w'ejo umunsi w'amatora habayeho gutora watubwiye ko hari aho mwasangaga rwose nta bantu mu gitondo ariko mu masaha y'imugoroba ngombwa yuko habaho gutinda noneho gufunga ni ukuvuga ngo amasaha arongerwa mubona ari ukubera iki kuko twarakurikiye amatora hirya no hino nanjye nari mu burasirazuba i Gatsibo ariko ho abaturage barazindutse ni iki gituma ibice bimwe na bimwe cyane by'umujyi abantu batazinduka mu gihe abandi ho usanga ahubwo bazindutse mubona ari ukutita ku matora kubera ko iyo batongera igihe ni ukuvuga ngo hari umubare mwinshi w'abantu bari gucikanywa badatoye ni iki nk'ijisho ry'umunyamakuru ry'umusesenguzi watubwira ikintu nabonyemo ibintu bibiri ikintu cya mbere nabonyemo harimo abantu bajijutse yes harimo abantu bajijutse batazindutse baza gutora kuko bo umunsi nubwo byari amatora bafashe nk'umunsi w'ikiruhuko icyo kintu kirimo nabonye gikomeye byari umunsi w'amatora ariko bahindura umunsi w'ikiruhuko kuri bo reka mbanze nduhuke mbonye umwanya ndaza kujyaho hakeye hari n'umurongo munini bibeshye ko ibyo bitekerezo umuntu umwe afite n'undi abifite noneho biyisanga bahuriyeyo bose ikindi kintu nabonye mu banyamujyi ni ukutareka ngo abakozi bafite mu rugo kuko ingo zikomeye usanga afite abakozi babiri cyangwa batatu bose babarinye baraho ngaho baracyari bari mu kazi kabo gasanzwe baraza kuba bajyayo kuko bo n'ikibazo cyari cyanjye nabonye buriya ni mu mitekerereze yanjye ariko kuba abenshi bagomba mugire ko bumvaga bitari bukunde kuko nteko yari yatangaje abantu yari ikoze urutonde rw'abantu bagiye kumugereka noneho bakoze mu rugo bamusanga batarihinduje undi ugasanga ni kure ngo n'ubundi agomba ntawe ndi buke noneho nteko irekuye ba bantu bari bafashe umwanya w'ikiruhuko turaza kujyayo igihe tuboneye barekuye abandi bagiye kujya ku mugereka bakubitanirayo nabo bakubitanirayo kuko ngo itangazo rimaze gusohoka ry'uko buri wese ashobora gutorera
ahwari hari abari bikuyemo ko bazatora bahita bishyira mu kubara abo ni abantu babinabonye hari ababonye ko ndaruhuka ndaza kujya hakiye abantu ntarukari bije abandi nabo baza gukora ko barekuye ati aho umuntu ari hose yemerewe gutora bose bahurira he bahurira kuri ya site kuko wasangaga hari abaje n'amaguru hari imodoka ziparitse ngo nyinshi cyane ikibuga cyose cyuruzuye nubwo usanga nawe murongo umurongo uriho abantu barenga 200 noneho ndakubwira ngo nagize kuri site mu masaha 8:20 harasigaye 40 gusa cyane zigere hari abantu ubona bari hagati y'1,500 na 800 bari ku murongo bategereje gutora kandi abo bose bahuriye ngo muri ayo masaha urumva nagize kuri site ya groupe scolaire Kicukiro mu masaha 6:00 naho abantu ari urujya n'uruza ni imodoka hari imodoka hari abanyamaguru imirongo bose bahari hanyuma ngarutse ku cyo tite yavuze ku rubyiruko ngarutse ku byiyumvo cyangwa se ku marangamutima y'uwo mujene ufite umuga ubana n'umuga bwo kutabona ufite umuga bwo kutabona uwo mujene tuganira yambwiye ati hari ikintu kishimishije gikomeye cyane mutege amata nishimishijwe no kuba naje kugira uruhare mu kubaka icyerekezo cy'igihugu natoye natoye iterambere y'igihugu natoye hazaza h'igihugu cyanjye n'ibintu bishimishije bikomeye cyane byankoze ku mutima rwo gashyo natoye hazaza h'igihugu cyanjye ati nuko kuba naje gutora ubwanjye nka nitorera ubundi bakabaye kuba bamfata ukuboko bakanyereka aho ngomba gutora bakamwereka hadashaka bakantorera aho ntashaka ngo yishyire iki urashyira iki ku mahanga abana bakantorera aho ntashaka ariko bampaye urupapuro rwanjye ndasoma nkurikije inyuguti zanjye nize menya aho ngomba gutora ati kuko n'akazu karikari aho karikagira kari gakoze muri burayi nako hari hari akazu gashushanyijemo ku buryo ukoramuka kumva ntora hantu hanjye ariko avuga ati njye naje gutora icyerekezo cy'igihugu cyanjye naje gutora ejo hazaza igihugu cyanjye niho navuze ngo urubyiruko guzindukira gutora ntabwo bari bafite amatsiko gusa ahubwo bya masomo kwa bya biganiro mukuru igihugu agirana buryo yahuye n'abakeya aganira n'igihugu cyose ntaganira nabo gusa ahubwo igihugu cyose kuko iyo perezida wa repubulika imbwirwa ruhame ye ije arufite akaradiyo kakandi gahora ku musego arufite ko kuri telefone ari kuri televiziyo bose amutega amatwi ubwo rero za mpanuro yabahaye igihugu cye ni icyanyu ejo hazaza nimwe mugomba kuhagera muhari niwe wabuze uwo nguwo yavuze ati nanjye naje gutora icyerekezo cy'igihugu naje gutora iterambere ry'igihugu cyanjye naje gutora ejo hazaza igihugu cyanjye urakoze cyane mu kanya gatoya turatumikira abadutumye ariko turacyafite iminota 5 munyemerere bwana Karigiya ndetse na Grace turebere hamwe uruhare rw'itangazamakuru muri iki gihe cy'amatora ariko mbere yuko tujya kuri icyo kibazo nawe wageze hariya nawe wakoreye mu mujyi wa Kigali wowe nka Grace wabonye ari iyihe mpamvu mu cyaro ama video twoherezaga amafoto wabonaga abantu bazindutse hari n'abaharaye abaraye kuri site y'amatora ariko wareba muri Kigali abantu maze amasaha agiye wowe nk'umunyamakuru wabonye ari kubera iki habaye iritandukaniro ntago njye kureya ntere kuko nanjye mu masaha 8 nari ndi ku Saint Famille Saint Famille urabona ko ari mu mujyi hagati yego hari abantu pe n'abashinzwe impuza site z'amatora bari batangiye kugira ubwoba ati ibi bintu ni ibiki ariko icyaje kugaragara baje kubona ikibaye abenshi bari abacuruzi bo muri shike nabo ubundi bari bayizindukiye mu kazi bazi ko ari bujye gutora cyangwa se babyihore bamaze gutanga hari riratangaza baravuze ati wenda ari hafi reka tumanuke dutore kubera ko bavuze ngo umuntu atorere ahashaka abamotari umumotari wose utari watoye bitewe n'ahantu ari mu mujyi yaraparitse aho ngaho hari huzuye ubona koko ari ibintu biteye ubwoba natwe twatangiye kugira ubwoba ariko mu by'ukuri icyo mbere muri 2017 dutora abantu bazindukiraga kugira ngo batore bajye mu mirimo yabo yego nkuko bari batanze mu munsi w'ikiruhuko rero wa mugani baravuze ati kuko tuzatwa tuzinduka reka niryamire naze kujyayo hakeye agatekereza ko wa mugani abitekereje wenyine ariko abantu bose nicyo kintu cyo ari mu mutwe bashiduka saa saba saa munani bose bahahuriye mva komisiyo y'amatora cya kintu hari zagiye ihindure sinzi ukuntu izabyigaho cyangwa minisiteri y'abakozi ba leta ntizatange konje sinduko izabigenza ariko cya kintu ni challenge yabaye ku buryo bugaragara ku buryo n'abashinzwe amasite barabibonye kuko saa cyenda hari aho zarageze nari ndi ku Saint Famille bashyira barafunga ndibuka ko kuri rwa rubuga rwa Sinerije turi kumwe niho nahise mbona ko bavuze ngo Munyaneza wo muri NEC avuze ko bongera kujya saa 12 nari mpagararanye n'uhagarariye amatora aho ngaho ndavuga ntibongeyeho iminota ati ko barimo kubirukana
abadasoba batangiye kuguhina ngo bava hafa ngo babonaga bateza akajagari kenshi ntoya ntido none baranavuga bati se turabigurwa n'iki niba aribyo nibwo nashyize kuvuga nti nimuduhe ahantu abivugiye bati abivugiye oneya ndababwira noneho mwebwe wowe hamagara umuntu muri komisiyo niba utanyizeye ariko bongeyeho iminota aba flexible aravuga ngo oke ngo nibafungure baze batore nibyo byose ati harije ngo nawe urindorereze ndi umunyamakuru kandi ijisho ry'umunyamakuru riba rigena ntago ndi hano kugira ngo tubeshye abaturage byaba byiza uhamagaye ukamenya koko niba koko ibyo bintu bivugiye ariko bivugiye kuri radio y'igihugu byaba byiza muretse bagatora ariko nahavuye saa hafi saa 12 n'igice bataratangira kubarura kubera ko umubare wa rukiro hari abahagira abantu ubona n'abantu bashinzwe biriwe batoresha bananiwe yego bwana kandi igihe dufite umunota umwe wowe nkijije naho naza kugaruka nyuma yo kwamamaza ariko ikigaragara ni ibintu bibiri icy'ingenzi nuko buri munyarwanda tora nk'uburenganzira bwe nk'inshingano ibyakorwa byose yego kwimura amasaha guhindura amatangazo ibyo nta n'icyo binatwaye na 2017 byabayeho icyo cyo NEC yakoze ibyo yagomba gukora ahubwo ikibazo ni communication from NEC headquarters to city icyo cyo cyabaye ikibazo benshi abanyamakuru twe twabibabwiraga hari umuturage birukanye Karembure arabimbwira mu forwarding itangazo agera kuri site batazi ko iyo tangazo ryaje umuturage atwaye itangazo nari rimuhaye muri yagomba gutora ageze asanga abo ntibarize kandi nge naribonye icyo nicyo cyo bazanuza icyakabiri kubijyanye no kuzinduka bayidewe mu cyaro burya akazi gatangira saa 11 ubushize turi Nyagatare twagiye kuri site saa 10:30 tuhasanga umurongo nk'uwo akazi ko mu cyaro gatangira saa 11 kagasoza saa 5 aba banyakigali uzi ku itegeko rya mifotra kigali batangiza akazi saa 3 uramuzi iki kuryamaze niba ushyizeho igikorwa kibanziriza saa 3 ku basanzwe gutora ubishyize saa moya ariko ku bakozi basanzwe bagenda ku kazi saa 3 n'undi ntabwo aza mbere yabo yes me mu cyaro ari ujya gukata ubwatsi ari ujya gushanura urutoki ari ujya guhinga ni saa 11 uyu mushyize saa moya ahubwo wabukereje mu gihe wo mu mujyi ubushyize saa moya uwo wamugije imbere cyane uramuvogereye ahubwo kuri konje mu minsi y'akazi agenda saa 3 none kuri konje bamuhaye umushaka saa moya guteze nahageze saa 2:30 bamaze kugera kuri 50 kwi ariko mu buryo bwa gatatu n'ahandi mu mujyi mu buryo bwo mu gasyata n'ubwo n'isengesho rya mu gitondo rirangiye nta gusubira mu mujyi kandi cyane munyemerere dutumitire abadutumye turagaruka mu kanya niro impamo yini impano twageneye ikiragano turacyagandira kubijyanye n'amatora mutwemerere mu kanya gato twarimo turebera hamwe uko byari byifashe mu Rwanda ariko munatwemerere twerekeze muri leta zunze ubumwe za Amerika ariko turaza gutsinda cyane muri leta ya Arizona aho turi buze kureba uko byari bimeze haba mu bijyanye n'amatora ndetse tunarebere hamwe uko byari bimeze ku munsi wo gutora nyirizina muri diaspora murabizi ko batoye ku munsi wo ku cyumweru twaganiriye rero na Claudie Rudasingwa uyu nguyu ni ukuriye community y'abanyarwanda bari muri Arizona tumubaza uko ibikorwa byo gutora byagenze ndetse nuko batiriye insinzi ya prezida wa Republika reka tumwumve mu kanya turaza kugaruka yego mwaramutse neza bwana Claude Rudasingwa tubahaye ikaze mu kiganiro impamo hano kuri TV 10 mwaramutse cyane Edith mwe ni mwiriwe yego yego mwebwe ni mwaramutse twebwe ni mwiriwe tubahaye ikaze rero muri iki kiganiro turifuza kuganira nkamwe nka prezida wa community y'abanyarwanda baba muri leta ya Arizona dusohotse mu matora amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abadepite mwebwe mwatuye imbere yacu turifuza kumenya aho ngaho amatora yagenze gute mbere na mbere reka mbanze kubashimira kuba muduhaye umwanya kugira ngo tuganire ku gikorwa cy'amatora twakoze ku cyumweru itariki ya 14 z'ukwezi kwa 7 akaba ari amatora twakoreye icyarimwe no kuvuga amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite mu by'ukuri rero navuga ko amatora yagenze neza ibintu byose byari biteguye neza
biri ku murongo cyari gikenewe kugira ngo dukore amatora cyari cyakozwe cyangwa se cyari cyarakozwe ku buryo hano muri leta ya Arizona ni leta irimo abanyarwanda benshi hari izindi leta nazo zirimo abanyarwanda benshi ariko Arizona nayo iri muziza ku isonga mu bafite mu hantu hari abanyarwanda benshi igikorwa rero cy'amatora cyariteguwe cyane ariko nimba wanyemerera nasubira inyuma gato ya nihuta yego ntavuga ko ntabwo twabitangirira ku munsi nyirizina wo gutora ahubwo twatangira mbere gatoya uburyo igikorwa cyagiye kimenyeshwa abantu nanibutsa yuko ibi byose kominote z'abanyarwanda ziri muri Amerika zibikora bya hafi na ambasade y'u Rwanda iri muri Washington twagiye dushishikariza abantu mbere na mbere ku abadafite ibyangombwa bagejeje imyaka yo gutora hari abana batoya abajene bavukiye hano cyangwa se bahaje bakiri batoya imyaka yo gutora ikaba yarageze bari hano tubashishikariza gushaka ibyangombwa ambasade ikabidufashamo igenda yohereza abakozi bayo muri state zacu bakaza bagafotora abantu bagafata ibikumwe kugira ngo babahe indangamuntu nyuma yaho rero igikorwa tugashishikariza abantu kwiyandikisha kumenya ko bari ku liste y'itora abatoreye ahandi mbere tukabashishikariza kwiyimura birakorwa abantu bariyimura bishyira ku mariste hanyuma habaho gushakaho tugomba gutorera gushyiraho itsinda rigomba kudufasha mu gikorwa no kuvuga abakorera bushake bagomba kudufasha mu gutora mu matora yes kuri site y'itora kuri site y'itora hano twari dufite site mu mujyi wa Phoenix ariko hari n'undi mujyi munini utuyemo abanyarwanda witwa Tucson nabo bari ni nk'amasaha abiri baje gutorera muri Phoenix mu by'ukuri rero byagenze neza ku cyumweru abantu baritabiriye igikorwa cyatangiye saa moya za mu gitondo hari abahageraga mu gitondo ndetse mbere yaho saa kumi n'ebyiri bavuye mu kazi bakavuga batereka tubaze duhitire kuri site y'itora dutore tubone kujya mu rugo cyangwa se tujye mu zindi gahunda tujye gusenga bagenda baza mu by'ukuri nta mwanya twigeze tumara kuri site tudafite abantu baza binjira batora andi masaha baje ari benshi cyane ni masaha ya saa sita kuko hari ku cyumweru abantu bari barimo kuva gusenga kurinda tugera isaa cyenda rero ariyo saha yo guhagariraho amatora abantu bakiza abahageze kuri iyo saha n'ubundi twarabaretse baratora hanyuma nyuma yaho dukurikizaho gahunda yo gukora kubara amajwi igikorwa cyo kubara amajwi twari dufatanyije cyane navuga ngo cyari gihagarariwe na ambasade n'umukozi wa ambasade wari uri kumwe natwe bavuga ko ubwitabire bw'abanyarwanda baba mu mahanga bwagiye bugaragara muri iki gihe cy'amatora ngo tuzi ko rimwe na rimwe abantu bagenda bagera hanze ntibite cyane kuri gahunda z'ibirimo gukorwa iwanyu mwabonye ubwitabire bwari buhagije mugereranyije n'abaturage batuye muri leta mubereye perezida abaturage abanyarwanda batuye muri Arizona baritabiriye cyane barabyitabiriye navuga ko utarabashije kubikora utarabashije kwitabira amatora yaba yarabitewe n'impamvu itaramuturutseho navuga wenda ko hari impamvu wenda z'akazi cyangwa se yaba yararwaye cyangwa se yagize indi impamvu itunguranye ariko mu by'ukuri abantu barabyitabiriye kubera ko hano kominote umuryango w'abanyarwanda kominote y'abanyarwanda yo muri Arizona ikorana bya hafi n'abandi n'izindi kominote zitandukanye amatorero iki gikorwa waba kizi noneho bakakimenyesha abayoboke babo mu matorero bakababwira ati nyamuneka ibyo mukora byose ntimwibagirwe yuko uyu munsi dufite amatora so abantu rero barabyitabiriye cyane barabyitabiriye bishimishije wabonye ko yari umubare mwiza abantu bitabiriye
tugaruke rero ku byavuye mu matora mu Rwanda baraye babyina intsinzi mwebwe mwakiriye gute ibyavuye mu matora abantu abanyarwanda muri rusange kandi ni nako kuri rwose muri rusange abantu bafite ibyishimo wenda twebwe ntabwo twari twagira gahunda yo guhurira hamwe kugira ngo twishimire uko igikorwa cy'amatora cyagenze abanyarwanda bakihitiramo umukuru w'igihugu ntiturahura ariko abantu barabigaragaza mu buryo butandukanye tekinoloji hano hose muri rusange yaroroshye wapostinze kuri status yishimira intsinzi platform tugenda duhuriraho imbuga duhuriraho urasanga abantu barimo kugaragaza ibyishimo abari coding amavideo barimo kuririmba indirimbo z'insinzi bashibishimira umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida Paul Kagame ko yatsinze amatora mbega abantu baragaragaza ibyishimo byabo hano ariko n'ubundi ntituzabura guhura kugira ngo twishimire ibyo igihugu cyacu kirimo kugenda kigeraho yego tugana ku musozo ni iki wasaba abanyarwanda harimo abanyarwanda baba hanze ndetse no muri leta mubereye umuyobozi wa komunite yanyu muri rusange ni iki musaba abanyarwanda ni ubuhe butumwa mwatugenera mubwira abanyarwanda ku munsi nk'uyu nguyu ikintu nabwira abanyarwanda mbere na mbere ni ukubanza kubashimira kubera ko abanyarwanda tumaze kugera ku rwego rw'imyumvire myiza ishimishije yo kubona icyerekezo cyiza hanyuma hakabaho kugikurikira no kugishyigikira ngira ngo nimba barabibonye muri iyi minsi abantu bari bafite umunezero cyane bari bishimye bishimira iby'igihugu cyagezeho natwe kugeza uyu munsi na icyo nabwira abanyarwanda haba ari abanyarwanda bari muri diaspora ndetse n'abari mu gihugu no gukomeza gushyigikira igihugu cyacu kubera ko ni twebwe dufite inshingano yo gukomeza gushyigikira iby'igihugu cyacu kigezeho ndetse no gukomeza kureba icyerekezo ubuyobozi bwacu aho burimo kutuganisha kandi heza tukumva ko buri muntu wese afite uruhare ntabwo bivuze ko ari bizagusaba uruhare ruhambaye ngo nzakora akazi nka minisitiri nzakora akazi k'umuyobozi wundi umunyarwanda wese aho ari aho ava akagera uruhare rwe rwaba ari rwo uko rungana kose ari rutoya afite uruhare rwo kugira ngo ashyigikire iby'igihugu cyacu kimaze kugeraho ndetse n'ibyo twifuza kugeraho buri wese akabigiramo uruhare cyane cyane ko tuzi amateka y'igihugu cyacu aho cyavuye aho kigeze n'aho kirimo kwerekeza tugakomeza kugendera muri uwo murongo ikindi kandi tugakomeza gushyira hamwe buri wese akumva ko kubaka igihugu cye bimureba abifitemo uruhare yego nyemerera ngushimire cyane Bwana Claudien Rudasingwa kuba mwaduhaye umwanya wanyu urakoze Edith murakoze cyane mukomeze kugira umukoro mwiza yego namwe turabifuriza umunsi mwiza Claudien Rudasingwa uyu nguyu akaba ariwe muyobozi cyangwa se perezida wa komite y'abanyarwanda muri leta ya Arizona yatubwira uko byifashe mu by'ukuri bihagarariye n'abandi kuko n'abandi bose biratugaragariza ko hagiye habaho ubwitabire tugaruke muri studio ndacyari kumwe na Tito ndacyari kumwe na Grace ndacyari kumwe na Ante Rwanyange ndetse na Karidia Umar Jean Baptiste mutwemerere turebe noneho ku bijyanye n'amatora twahoze tuvuga uburyo urubyiruko rwagize uruhare aba social media influencers mwagize uruhare mu kumenyekanisha amatora reka tuze turebe ese ku munsi w'itora uruhare rwanyu rwari uruhete uruhare rwacu rwari kuvana byinshi kuko tumaze iminsi tuganiraho tubwirwa tugashyira mu bikorwa kujya gutora kwitabira ubwitabire bwacu bukaba bwinshi nk'urubyiruko tukaboneka nk'urubyiruko tukazinduka twubahiriza igihe yamaze kuba tumaranye iminsi tuba ngose bimeze bito gutora sinyuze abantu ntoye wenda pike just uwo munsi wajyana ukajya gushyira inkuru batika ngiye gutora wa muntu agiye nshaka gutora nshaka kunya ngo bimeze gute nyine tugashyira amatsiko tumaranye igihe so nicyo cyari ikintu cy'ingenzi ko ari ugutora niyo yari gahunda nyamukuru kandi aho tugatora ahazaza hacu nk'urubyiruko tugatora neza kugira ngo bya byiza turi kubona amahirwe turi kubona nk'urubyiruko tukomeze tuyashyigikire nyine tuyereke ko
amahirwe tuyakeneye kuko biragoye ko iteka ryose amahitamo yacu nagena ko tuzaba mu hazaza iyo duhisemo neza ntaza atohera heza nk'urubyiruko so rero cyagiye kiri cyangwa dushyira mu bikorwa ibyangombwa bigiye twifuza tujye gutora ubundi dushyira mu bikorwa byo twiyemeje byo gushyigikira umukandida wacu twahisemo benshi twateye pike nabo nabeshye kuri we tuzi yego ntawundi muzi tuvugisha ukuri urubyiruko dufite ukuntu tumeze dusa nkaho tujya mu mujyi umwe yego umaze iminsi mubona ibyo muri Kenya kuvuga ngo nabyateye kuri TikTok bigaragambya ugasanga abandi bose baraje byanga byakunda yatanyijwe n'abantu bakeya kuvuga ngo urubyiruko nyine iyo aho wabona mu bagenzi babo bari noneho bajya so iyo byaba byoroshye kuko tuvuga ngo twatoye pike twaramutoye pe kubyo tuvuga ati byanga byakunda ahazazacu ni heza kuko aduha amahirwe ubu ngubu urubyiruko gukora business biroroshye gufite ibitekerezo bakagushyikira biroroshye kubuhabwa amahirwe yose biroroshye mbese urubyiruko rwageze no mu nzego z'ubuyobozi urubyiruko rurayobora ahantu hose twahawe rugari bityo turi na benshi mu gihugu dufite umubare munini ari uw'urubyiruko bituma yako turushaho kubona ko nyine ibyanga byo kora turi ahantu hanyaho dufashwe neza so uruhare rwacu rwo gutora neza urakoze cyane gutora neza reka twinjire noneho mu bijyanye n'itangazamakuru bwana Karegeya Omar Jean Baptiste uruhare rw'itangazamakuru haba kumenyekanisha amatora ndetse no ku munsi w'ejo wowe wabibonye gute urakoze cyane ubundi uruhare rw'itangazamakuru rugomba kuba mu bintu byose kuko burya ukurusha amakuru akurusha n'ubukire buke ibintu byose bitangirira ku makuru yego habe ari ukwiga ubanza kumenya amakuru ya section faculty tugiye kujyamo itanga ayahe mahirwe iyo ugiye kujya mu ishyaka ubanza kugira amakuru yaryo ese rikora rite iyo ugiye gutangiza urugamba urabanza ukavuga ngo uwo turwana afite izihe imbaraga nzakoresha izihe strategy ibyo byose ni amakuru nta gikorwa na kimwe gishobora kubaho amakuru atariho niyo mpamvu na neke mu nzira ndende twagiye dukorana nayo ndavuga nk'umuryango wa Pax Press kuva 2008 tugenda bimwe tugenda twamiriyera kubera kuvugana arizo za Burayi ni itangazamakuru ryatumye zizaho kubera ko ubundi baratorerwaga ari amasite yo mu bitaro nitwe twatubyaza kubera itangazamakuru twavuga tuti hano hari ikibazo ari icyo cyo kongera amasaha nitwe twavugaga ngo hano bagiye gukinga abaturage bakiri hanze nta gikorwa na kimwe usibye kubeshya nta gikorwa na kimwe gishobora kubaho hatarimo itangazamakuru ubwo itangazamakuru ndarivuga muri cadre wenda eshatu ndarifata renseignement communication na publication oya renseignement ni ugushaka amakuru ya ngombwa n'umuntu wabwiye neke ngo mwifashishe urubyiruko iyo yari renseignement byakora iki hanyuma bigezemo hagati gukominika hagati y'abahuje umugambi neke aba influencers abanyamakuru kabwira uyu munsi turakora iki hanyuma none abanyamakuru finale baga pibiliya bakabwira rubanda isigaye itageze kuri neke urabona mu gihe cyo gutanga kandidatire u Rwanda rwose wagira ngo rwibereye mu Kiyovu kandi hageze abanyamakuru 50 ariko abo 50 babikwije isi yose so rero nibaza ko neke twabanye neza iyo nzira yose uko byagiye bizamuka ntabwo 2010 ariko byari bimeze na 2017 ariko ubu noneho byabaye impeccable yarukodesheje ko kamera itangazamakuru ibifasha muri byinshi n'aya matangazo mu Munyaneza nk'iryo tangazo mu Munyaneza ejo yatanze atari itangazamakuru se ryari kugera mu Bugarama gute so uruhare rw'itangazamakuru icyangombwa ubushake neke yari bufite n'abanyamakuru natwe dufite ubundi dore neke ifite ubushake natwe abanyamakuru dufite ubushake urumva hakiri igitatu agatonga ariko hari akantu bwana Antere yigeze gukomozaho avuga ati jyewe nageze kuri site ati perezida w'iyo site wari ushinzwe iyo site aranshushubikanya ntiyigeze ashaka ko tuvugana iyo mikoranire izo kamwara zumvishe zaho abaperezida ba site cyangwa se abayobozi abakuru b'amasite bagiye bagira bwana Antere sa nk'udusangiza imikoranire y'itangazamakuru experience yanjye kuko n'igihe ni wari uzaho urageze bagenzi bajye turi ku rubuga navuga nti uyu munsi nagiye mu ishuri nkahita mbasangiza ibyo nahuye nabyo aho nabaje barambwiye ntiwemerewe gufotora cyose naje gukora iki ntawe naje gukurikira mu rutora ngomba gutwara ifoto y'umuntu umaze gutora ashyira urupapuro twe mu gasanduku k'itora hagara hanze ifoto ryo hanze ntiwemerewe kunavuga mu burenganzira mfite ubwo mbujijwe ni ugusanga umuntu mubwihugiko agiye gutora
ajya kumufotora kimwe nuko nawe ugiye gufotora temere kwifotora umaze gutora gufotora kugaragaza iyo watoye ariko hasigaye hose ndahemerewe nawe ugaho kujya mu ntera hari nabo ariko urakoze urakoze rwanya uraza gukomeza hari udukayizo tugenda tuba ku masite nanjye niho natoreye ariko nakubwiye ko namanukanye n'umuvugizi wa guverinoma wungirije mukuru arinda tukinjirana musaba ko ndamufotora amaze kubinyemerera mbisaba n'abayobozi b'icyo cyumba birabo njye naramufotoye yatoye yavuye mu bwihugiko ari gusesekamo ndamufotora amera neza bari kumushyiraho kano kantu nabwo ndamufotora so urumva nicyo imyumvire niyo yarugiye kugeraho ntabwo ariko byo nagiye kuza ku myumvire nubwo ndagenda ngeze mu Busanza atungutse bandeba n'ubundi ku mutima tubunyamakuru uwa mbere nshyize aza kunsohoza ingorane ibi byuma nabyo ni kabuti kubera ko tubyirirwaho uratunguka indamukanyo tukuze kuri televiziyo uri runaka tugize amahirwe kukubona ariko iyo akazi gatangiye birahinduka hanyuma aho hano nageze niboyi mu murenge wa niboyi nanone n'ubundi ku site y'itora ya nyakabanda hano hasi muri Kicukiro ati urafotorera hanze ufata ibyo hanze hari wemerewe noho icyo naje kubona ubwo ngeze muri kuri groupe sikora Kicukiro uyoboye site yitoraho akaba ati ngewe ntacyo tuvugana nibwo nahise mbona ko ari ikibazo cy'imyumvire abantu b'ubwabo bigira abanyina ndabizi ntibakurikire kuri radiyo byari gitangazamakuru ikora ntibakurikire amakuru ahita kuri radiyo abongeye ndabizi gusa batubwiye gutyo kandi nazi ko mu kanya bamaze kuvuga gutyo ariko byatumye nibaza ko ngeze kuri site zigeze koresha eshatu uretse hamwe bamwe umwe ugasanga bayishapu we koraho utemere gufotora nimubwihuke ko gusa wowe turagendana ahari noko ariko hakagiraho abandi bikomere aho ni hari umuntu uca inyuma agatanga andi makuru atandukanye nayo bahaye itangazamakuru iki kintu iki nahise nibaza ariko navuga iyo naje gusesengura neza nsanga ari imyumvire y'abantu ku giti cyabo yicara kumva ko akomeye kubera ko bamuhaye site barakora ibyo bahaye ubwo nk'uwo nguwo wo kuri groupe scolaire Kicukiro kariya munsi ya IPRC we yarambwiye ngo hagarara urebe hanyuma ugende cyangwa oke saa n'ubundi ntunenge kureba nasaba kuko narengize amatsiko y'abantu benshi masanze niho nahisaza abantu benshi nayo mvuye ruza mvuye nyakabanda abantu ari bake bari kandi aho ni mu mujyi barimo kuza urusoro ngo bari bake nta murongo uhari umuntu ajya aza yinjira mu cyumba cy'ito atari nta murongo uhari ugasanga umurongo hari wera umudugudu umwe ibiri ariko ahandi umuntu azajya mu cyumba cy'itora ahita yigendera ariko ngize ahangaha usanga abantu ni benshi ngira amatsiko kugira ngo ese byatewe n'iki ko mbona hano abantu babaye benshi mu gitondo mutangira bangana nk'iki byagenze mu masaha ine abantu bangana iki kuki noneho ndimo kubona umurongo munini iyo yanyemera nayo kubona amakuru arambuye ni uko naje kwishakira nk'umunyamakuru nyine ntangira kuvugana n'abantu ku giti cyabo ariko muri rusange tugarutse ku itangazamakuru uretse imyumvire y'abantu ku giti cyabo bagira uko bumva ibintu iterambere ririmo kubasiga mugenzi wacu yatubwiraga ati urubyiruko rurihuta cyane utajyana n'iterambere rugeze utajyana n'urubyiruko arasigara n'ubundi ntuzasanga dusigaze inyuma ariko ntazadukereza hanyuma icyo navuga itangazamakuru ryagize uruhare rukomeye cyane kuko NEC ikintu cyose cyagera ku muturage ariko nayo itabaje itangazamakuru ejo barari batangaje amajwi y'ibanze ku mwanya wa perezida wa repubulika bitabaje itangazamakuru ntabwo reka yicaye iwawe ngo ubyegure abikora gusa mu kanya ntutse bacyategereje baratangaza amajwi y'ibanze mu badepite ni itangazamakuru bikemura kuko itangazamakuru rifite uruhare rukomeye cyane kuko n'ubundi umwanya wa mbere umuyoboro wa mbere rifata uretse gutangaza amakuru harimo no kwigisha abaturage kandi bagezeho n'ikigo gikomeye cyane mu kwitegura umuturage kumutegura mu mutwe amatora agiye kuba amatora akomatanyije kubasobanurira inzira y'itora n'itangazamakuru ndetse kugeza no ku munsi w'itora abantu barimo gutora itangazamakuru ryatangazaga rivuga ko abantu benshi bari bazi ko amatora atangira saa kumi n'ebyiri harimo na bamwe mu buyobozi b'inzego z'ibanze twarahura ngo gutora se ntazajya atangira saa kumi n'ebyiri ya musome murebe amatora atangira saa moya ageze saa cyenda urimo no kugira ngo itangazamakuru kugira ngo NEC ifate ibyemezo bishya ni uko twajya kuri site ijisho ry'umunyamakuru rikareba ikibazo gihari abari batatinye kubyivugira ubwe atatinye kuvuga ikibazo uko kimeze twe tugahita tubivuga aho ni desituwasiyo ku meza aho nari ngeze nari mpageze saa cyenda z'iminota mirongo ine
nibo kwabwira abantu barahanga habarare bararenga igihumbi na magana atanu bari hafi ibihumbi bibiri bigaragaza ko nkurikije iminota umuntu arimo gufata mu gutora nibura mu minota icumi hagaho hatoye abantu wenda tuvuge batanu waba ari abantu bahari ugasanga hari igihe cyanze bikunze biri bufata amasaha nk'abiri ku bantu bahari NEC bahise bashyira ku murongo bahamagaye perezida wa NEC niya perezida atari yaboneka bahamagara gitifu wayo ahita niwe watuse atanga amakuru abari bari kuko iyo utangiye kuvuga abaturage bamaze kuba smart bahita afata telefone agahita ayishyiramo kuri tegisi atangira gushakisha umurongo uyu muntu arimo kuvugira ubwo nari ndimo kuvuga abantu bari ku murongo barimo kundeba bamurikira bati NEC bavuze ko bagiye kongera ariko bahise bagiye bafata ibyemezo kubera ko twajyanye na NEC tubura kubeforoma aho tugeze ibibazo bimeze gutya bigatuma bafata imyanzuro aho tugeze ibibazo bimeze gutya bagahita bafata imyanzuro niyo mpamvu mugenzi wacu wari mu gasyata yavuga ati ngende kuri sitade yo mu gasyata iratoreho abantu barenga ibihumbi bitanu urumva abantu ibihumbi bitanu kugira ngo batore hari ahandi hari bibiri uwabiri gutangira kubarura amajwi uwa bitanu bakiri mu bitoro hari ahandi banavuze ngo bageze ku bihumbi icumi ibyo si byatumaga NEC ifata ibyemezo ko ahangaha bigende bityo niho hajemo amakayizore ndavuga ati kuri iyi site ku masite yose ntibibuza ntabwo ari busoreze rimwe ariko aho bidakunda nibura ku isaha ya saa kumi n'ebyiri reka duse nk'abakomoza kuri iki wowe ubona imikoranire imeze gute muri aya matora hagati aho ngaho nyuma turaza noneho gusesengura ibyavuye mu matora kuko turacyabifite n'ibishya n'iby'ibanze ariko turaza kureba uko bihagaze nk'itangazamakuru ni ikintu cyo kwishimira ikintu cyo kwishimira byibuze aho bigeze nubwo antera yagiye ahantu hamwe habiri nkeka ko ahenshi ari aho bamwakiriye kurutaho bagiye bamwangira kubona amakuru ukurikije ko imyaka yashize itangazamakuru baratwishishaga cyane pe ngewe aho nagiye uretse ahantu hamwe nagiye ariko nabwo ni umuntu umwe washatse kuvuga ati se ko udafite urupapuro rwa komisiyo y'amatora yaruguhaye ntareko mfite ikarita y'itangazamakuru ngo ukore kiriya gitangazamakuru ndamwereka ntisoma ngo niba ubaho hari RMC ni RMC urayizi ni Rwanda Media Commission ni urwego rw'abanyamakuru bigenzura n'urwo rutugenga yampaye ikarita ni uko NEC nayo yemera ko ndi umunyamakuru uzwi ariko nawe ahita ambwira ngo kenge ubwo ibyo mbaza ngo reka mbwire mugenzi wanjye ngo aze abigusobanurire baranyakira njye nta kibazo nigeze ngira bigaragara ariko ubushize nko muri 2017 itangazamakuru yari Sitarago nibyo uvuga nko kujya kuri ntuzi kuri site utari arabiye uba wabonaga hari utari umunyamakuru ntabwo bagufata nk'umunyamakuru ariko bamaze kumenya ko umunyamakuru ufite iriya karita ari umunyamakuru ni ikintu cyo kwishimira cyane rero ngira ngo nk'abanyamakuru twavuga tuti twaravuze kandi twarumvishwe komisiyo y'amatora ntikomeze nkeka ko wenda ubutaha nta yindi nta kandi kantu nabo bafite imyumvire itaraza neza bazaba barabyumvishe nta mpungenge tuzongera kugera kurebana ne no gutara amakuru yaba mu matora yaba no mu buzima bundi busanzwe cyane ko hari itegeko riha umunyamakuru w'uburenganzira bwo kubona amakuru bwana Karegeya Omar Jean Baptiste ndetse n'Antere tugaruke ku byasohotse byibanze ku munsi w'ejo amajwi arenga 78% ku ijana yabaruwe hari intsinzi ya perezida wa repubulika hari uwamukurikiye iyo ugiye kureba uko bakurikiranye ugereranyije na 2017 Mpayimana umukandida wigenga niwe wakurikiraga Paul Kagame chairman ndetse n'umukandida wa FPR Inkotanyi Frank Akaza kuba uwa gatatu ariko ubu ngubu byabaye nk'ibihinduka duse nk'abasesengura ibyavuye yamwigaranzuye dusesengura ibyavuye mu matora bwana Karegeya tukwereyewe ndavuga imibare interpretation arabanza Rwanyange imibare nk'uko bivuze mu bagomba gutora miliyoni icyenda zirengaho gato hamaze kubarurwa zirindwi zingana na 78% ubwo hari andi 21 n'ibice ataraboneka ikigaragara cyo ni uko umukandida wa FPR afite 99% ibice 12 na bitanu sorry 15 hanyuma Green Party 0.53% Mpayimana akagira 0.32% hanyuma muri diaspora ni uko umukandida wa FPR yagize 53% niho yagize make nibyo Rwanyange araza kudufasha kumva bariya bakandida babiri Green Party na Mpayimana muri diaspora barengeje abiri bivuze ko nacyo ari cyo bisobanuye ariko bagera mu Rwanda uko intara zikurikirana amajyaruguru tugira 99.6% ahandi 98%
umujyi wa Kigali 98 donc hejuru ya 98 na namwe ari bunse 98 ariko wagera kuri Green Party na Mpayimana ugasanga mu burengera zuba ni 0000 akitso 0001 ibyo byose nibyo niyo ma resultat dufite kugeza ubu binavuze ko ya 21 ku ijana namara kuboneka hari ibindi bizahinduka ari uzarusha abandi azamuke cyangwa se uwenyemo menshi amanuke nabyo nibindi tugomba kwitega so muri make iyo ni imibare ya neke mvuze ntabwo agakire yishwa kanje karaza ndabanza rwanyanje yego mu minota mike ya rwanyanje mbese umaye umupira ngo umaze nayo mwiza mukore wayinda ya bukuru umushyitsi nibyo koko nkuko neke yabitangaje amajwi tuyabonye ariya majwi nge nahise nyahuza na kampanye uko yari imeze kandi isura ya kampanye ni isura ya kampanye yatangiye kuza ariko no muri kampanye buriya mu kiganiro twagiranye n'ibindi bitangazamakuru yavuze ko mu matora ya perezida wa Repubulika perezida Paul Kagame akunzwe n'abanyarwanda pe ku buryo najidiriye kuba ko n'abarwanashyaka ba Green Party harimo batoye Kagame bituma kuko Green Party ubwayo uko ingana n'umutwe wa politiki kugira ngo umutwe wa politiki wawemere basabaga abantu 600 no kugira ngo muri 2017 hasabwaga kugira ngo utsinde amatora hasabwaga ngo hari abantu 300 na kugira ngo ugere buriya 5% watsinda amatora ariko ntiwabonye umwe mukuru w'igihugu ubu uyu munsi birasaba nibura abantu batari munsi 150 kugira ngo uzabone 5% kandi ni party barafite abantu abarwanashyaka 150 nkurikije uko batubwiraga barahari ariko amatora yagaragaje ikindi kintu kuko niba ku mwanya mukuru w'igihugu abo bantu bafite nibemere ko waba perezida w'igihugu hari icyo bisobanuye nawe niba abantu bahari koko ari abawe hari icyo bisobanuye ariko ku bijyanye n'amajwi uko yazamuka cyangwa yakiyongera ni ugutegereza ifirimbi ya nyuma kuko muri neke mu kubarura amajwi ubushize turimo gukurikirana amatora y'abadepite uko yagenze twabonaga bamaze kugera kubarura uturere 18 twabonaga PS mbera kuri na Green Party kuza kubona umwanya biri kugorana ariko 12 twasigaye twatweretse ko ibintu bihinduka na 21% bishobora gutuma hari ikintu gishobora guhinduka hari ikintu cyahindukamo ariko kugera kuri 5% uvuye kuri 21% kugeza kuri 5% ni ukubiri kiriya kitabaho noneho karagira ati ariko mu gihugu reka ngaruke mu gihugu no hanze ni ibintu bibiri bitandukanye reka ngende ku mugana w'abanyarwanda ku mvuga abanyarwanda bakunda gukoresha umunyarwanda yari mu nzu aryamye abazo bari hanze ati ijoro rigeze ndabashije ati ryana ni y'abarinzi cyangwa rebaru wariraye avuga ati ryana ni y'abarinzi urumva kuko yari ibereye mu nzu yimire neza ariko ati ijoro rigeze ryana ni y'abarinzi uwe noneho undi aramubaza ati undi agiye akomeza kumucokoza aterega rebaru wariraye abanyarwanda bari imbere mu gihugu ntibazi icyo Kagame abamariye ntibazi icyo Kagame ari cyo muri uru Rwanda nibo bazi aho uko u Rwanda rwasaga muri 94 97 98 2023 2017 2024 abanyarwanda bari mu gihugu niho hagati tuzi Kagame yatumye umunyarwanda abicyari cyo Kagame niwe batumira inama zose mpuzamahanga zabaye ntashobora kuzuba kuba adafite ijambo kandi mu bambere ntabwo mwijambo muri babandi ba nyuma baza kuvuga abantu benshi batagira gusinzira abantu bakiri fresh bagitekereza bagikurikira ibyo biri mu nama inama zose mpuzamahanga zabaye abafitemo ijambo kuko hari icyo bamukeneye hari icyerekezo bamubonamo hari icyerekezo igihugu cyafashe abanyarwanda nibo bazi icyo agaciro afite uyu munsi bamukirije abari hanze rero ni wa muntu n'ubundi utazimiwe kubera mu kibuga kuko bo bariyo yiryamiye muri aparutoma aragaramye aravuga ati Kagame nshobora kumaruka nkamukuraho uyu munsi ariko se azi urukundo abene gihugu bamufitiye nibo bari hanze kugeza uyu munsi iyo ageze mu Rwanda nibwo atungurwa mu minsi yatambutse ntabwo ari kera muri ibi bihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi hari umwe mu bayobozi bo mu Bubiligi ni vice mayor wa komine imwe mu Bubiligi yari mu Rwanda noneho abo yari yasuye baramuha kugira ngo dutemberane muri Kigali udufashe agira icyo asura mu biki yagomba gusura byari bintu ku mutima yagomba gusura golf
agomba gusura BK Arena ibintu bibi urumva icyari kibuteye amatsiko ni iki ni ukureba ibyo BK Arena ahantu hahogoje Afurika imikino yose ya basket imanuka ikaza mu Rwanda hantu hameze hati njyayo yatunguwe nuko nagiye kwa kuburenganzira mu gitondo saa tatu akazi gatangiye saa tatu na cumi n'itanu nari muhamagaye ni ngwino ati iminota mirongo itatu ndabanje arambaza bishoboka bite se barakwemereye ngo tuze ntabwo byumvikana nta bindi bisaba ngwino tugende barankundira yagombaga yabonye ngo haramara iminota cumi n'itanu gusa yarabonye ngo haramara iminota itanu ati cyo iminota itanu tuba tuvuye tujya bamwereka baza bamusobanurira gutya mu magambo niho tujya gutembera nta handi se ya minota itanu yifuzaga niba igihe kitoya twamazemo ni nk'isaha mu gusoza iyi sitade yubatswe mu gihe kingana iki tubwira ngo amezi atandatu bishoboka amezi atandatu mugera ku nyubako nk'igiti u Rwanda murakomeye cyane ageze kuri fesasi arayifata gutya areba tapive abantu bacaho hanga bakora siporo y'abanyamaguru hariya naho bakina nyine gurufe arareba ikibuga cyose areba ukuntu hasa ahantu siko umuntu uri hanze atamenya mu Rwanda u Rwanda murimo uko rumeze ati abantu baje ntabwo baje muri siporo y'amagare niho baza batubwira u Rwanda ati ubutaha tuzasubirayo tukumva ikibakuru kibirukaza turiho mu Rwanda hari byinshi bakurura abantu rero bari hanze ntibazi u Rwanda barimo kuvuga uyu munsi uko rusa baruheruka igihe bagendaga ariko hari nk'umuntu umaze imyaka irenga mirongo itatu atarakandagira aha ngaha hari umaze makumyabiri atarakandagira aha ngaha ariko u Rwanda uko rwari rumeze muri bibiri na cumi na gatanu siko rusa uyu munsi abanyarwanda bari mu gihugu niyo mpamvu batora yego urakoze cyane ndabona n'iminota idufashe kandi Karegeya yamaze ko ari busiramu ntabwo ari kanini ni uko nyine Rwanyange icyo nashakaga yahereye ku bihambaye arena gorufe ariko reka turebe ba bakecuru ba VUP Kagame yaranyubakiye Kagame yampaye inka umudiyasipora z'abimubwiye ntacyo yumva kuri VUP ntacyo yumva kuri sako ntacyo yumva kuri girinka ntacyo yumva kuri shisha kibondo ntacyo yumva kuri mituweli ahandi barabiba akakubakira inzu akaguha n'inka yo kugukamirwa iguha n'ifumbire yo gufumbiza ubu uruva ku mudiyasipora ibyo ntiyabyumva umudiyasipora we nicyo yakumva kubona viza byoroshye kubona n'ibyo byo kuza agasura za arena ariko puratikoma abari mu gihugu bo babona byinshi n'uwo mutekano reka umudiyasipora we yamaze kwibonera uwe ariko twe tuzi icyo bisobanura ku mutekano ngarutse gato y'amasogoro make hari abanyamahanga twize guhura byari hafi mu masaha sita z'ijoro dore hano gutya muri Remera ubwo ndi mu kazi icyo gihe byari bishyushye tugiye kwakira cyane none ndabaza bati turamanutse tugiye hari muri Kimihurura kuko haba ambiyanse ikomeye cyane ndetse muragenda n'iki muragenda na moto ati no ati hano dufite umutekano wa Kagame turagenda n'amaguru yacu grace na Tito turimo turagana ku musozo wowe intsinzi uko byaje bimeze nk'uko nabihereyeho nk'umuseseguzi nk'umunyamakuru umuntu nyine wakurikiranye aya matora wowe yaguhaye iyihe shusho umugani wa muhanzi harya yitwa busi melodi amatora yararangiye ukurikije ukuntu kampeni yari imeze nta kintu uri kurenzaho kuko twari turimo kuvuga ibintu by'abadiyasipora urabizi ko ngiye maze hafi apeni n'ujuje ukwezi mvuye mu Bubiligi ukurikije ukuntu abantu bo hanze baba batekereza u Rwanda noneho batekereza mudu abanyarwanda barimo bishimye bazunguza amadarapo ubona koko barimo urwo bazi ko babahatira kujyayo ntabwo ushobora guhatira n'umuntu kuzunguza idarapo ntabwo ushobora guhatira umuntu kubyina ntibishoboka twebwe rero insinzi twari tuyiteguye rwose n'ayo ngabo bamuhaye ntibashaka babahe n'andi ariko uko byakagenda kose ntabwo babahaye n'ayo igihugu cyacu kigeze twari tuzi umukandida wacu twagomba gutsinda byanjye yego tito wowe tugana ku musozo nkuko nongera kuri garase niyo diyasipora turi kuvuga iba muri bwa burenganzira burenze naho batanze icyenda n'atanu byari ukuntu ngo batanga munsi ya mirongo itanu kuko icyenda n'atanu n'ubundi bimugira perezida yego tito mu by'ukuri ngewe ibyo natekereza niko byagenze kuko
abitungana kubigaragara byose ugende ubona nyina aho bigana uko campaign yagenze uko byuko twishimye kuko dushyikira umukandida wacu turaramaje tubika mu masaha 10 tujya aho yagiye kwibamariza nibyo twabonye twarishimye aho twiniyo mpamvu abantu bari bari ahantu batangaje batabatangaza ibyavuye mu matora by'agateganyo kwaye twishimye nifashe video nda celebra kwera ko uko nabitekereza ariko byagenze so rero mbyukuri turanyuzwe kugeza ubu ngubu mwotegereje andi majwi asigaye makeya aho turizera ko n'ubundi still zagiye kutwabiteganyaga kuza gutembera nk'abanyarwanda cyane nk'urubyiruko yego murakoze cyane ni naha turimo kugana ku musozo kuko mukanye gato y'amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda mu buryo burambuye Chef Sibomana yamaze kugera muri studio ya kabiri reka mbashimire cyane shimire René Antel Rwanyange turabashimiye cyane kuba mwaduhaye umwanya wanyu murakoze cyane yego reka ngushimire nawe Harerimana Tito wakoze cyane yego grace wakoze cyane reka nshimire kandi Karegeya Omar Jean Baptiste nawe wakoze cyane mureke dufata akaruhuko gato dutumikira abadutumye turagaruka tubazanye amakuru arambuye muri mu Rwanda.